icyo gihe nari haye izina ryitwa Riripi ngo njewe Riripizo umwana w'amanizo tuje imbere yanyu tuje kubabwira uburyo ugasanga nyine ibintu nk'ibyo turabikora muri icyo gihe barabikundaga nza kwicara ndavuga ati ikintu ntabwo ari icyanjye nubwo bino bintu ndi kubikora abantu bakabikunda ariko ntabwo byanjye ntabwo ari by'Imana yamamagariye nza kuza kwisanga ahubwo none nangiye kujya muri korali bakurikiye Blessed Hope Message turabasuhuje uyu ni wa mwanya mwiza w'ikiganiro cyanyu icyo Imana yankoreye muramubona ni umuhungu mwiza cyane twatumiye uyu munsi ni umuhungu ukora ibintu byinshi ni umuhungu wagiye uboneka ahantu henshi agiye atandukanye ari mu bikorwa by'ivugabutumwa araza kubibona ndetse n'ibindi bikorwa bisanzwe byo mu buzima busanzwe araza kutwibwira rero ndakwakiriye wowe uri kuri screen uduteze amatwi uri no kutureba kaze neza mu kiganiro cyacu reka dutangire twakira umutima wacu uyu munsi uraho neza urakomeye abantu shima gitari urakaza neza mu kiganiro cy'Imana yankoreye murakoze yego tugiye gutangira twibwira. Ya. Nitwa Claude Muhirwa. Nkuko warubivuze ndo musore uri mu kiciro kitwa abahire. Ntabwo nari nagira mu batagatifu, ndacyari mu bahire. Mvuka mu majyepfo igitwe nkaba ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi. Abahire uraza kwitwa ndumva ikiganiro kiri buryohe cyane. Claude uri umukristo. Cyane watwatangiye dusengera mureke dusenge turagushimye data mwiza turagushimye kuko uri Imana nziza izina ryawe yabwe icyubahiro tugiye kuganira ku by'Imana yankoreye ndakwinginze kugira ngo ibyo turi buze kuganira bitaza kuza kubaho kwigaragaza ahubwo nibigira abo bizafasha tuzashimye izina ryawe byose bihunga kubishaka izina rya Yesu. Amen. Claude, urakoze cyane. Yego. Claude uri mu bantu bazwi cyane. Claude azwi ibintu byinshi, hari abamuzi nk'umuririmbyi, hari abamuzi nk'umunyamakuru, hari abamuzi nka rwiyemezamirimo, ni all in one. Yeah, ni all in one. Araza kugerageza dusharinge, mbona ko muri ibyo byinshi abantu bamuzimo hari iby'Imana yagiye mukorera byinshi yego Claude tugiye kubiganira ese urumva twahiraye aha ntago ndi bukubaze byinshi cyane ko aka kazi ukandusha urumva aho uri buze guhera nawe nanjye niho ndi buze gutangirira reka duhere ku bunyamakuru yego Claude yisanze mu bunyamakuru ryari ese ni muntu ki abyumva ndetse aho ngaho ni urubuto kugaragariza n'ikimana yagukoreye kaduhera aho ngaho ntekereza ko umwuga w'itangazamakuru ni umwuga mwiza kandi nakunze ariko ntabwo nigeze nkukunda nkiri muto ahubwo mu kazi nkora ka buri munsi kuba atanzi ndi mwarimu maze imyaka 7 nigisha abana b'igihugu rero ubwo nakoraga mu burasirazuba nibwo mu masomo nigishaga hari harimo amasomo yo gufata amashusho no kuyatunganya video production aho rero niho nabashaga kudetectinga cyangwa se kureba impano abanyeshuri bafite then buri wese nkamufasha mu mpano ze rero natangiriye ku mwana w'umukobwa witwa Melissa nabonye afite impano idasanzwe ndangije nkuratinga content amaze gukuratinga content ndayimuha ubundi tukazajya dufata kamera tugashootinga tukeditinga akabya prodding aho rero niho ibyerekeranye n'urugendo rw'itangazamakuru rwatangiriye mbona yuko hari contribution ishobora kugira mu bana b'igihugu
rero biza kumviramo kugenda nkundi itangazamakuru kugeza aho naje kubyinjiramo nono nkabikora nka mwarimu of course ko nubwo ndacyafasha abanyeshuri ariko nkanabikora personally nk'umuntu ukunda itangazamakuru yego naho ngaho urugendo rwo rw'itangazamakuru cyangwa se kwisanga ndi gukora itangazamakuru rwatangiriye Claude ubimazemo nabyo iyi kitari gito yego umwuga w'itangazamakuru cyane ni iki gisa nkaho ute expectingaga wabonye muri uyu mwuga ari ukuntu ninjira mu kintu ariko akagira ikintu kimutungura nta kintu kigeze kigutungura muri uyu mwuga utatekerezaga ikintu natekerezaga natigeze na expectinga nuko kubona umwana wafashije aguhamagara akakubwira ati teacher ati hari offer mbonye barimo baransaba niba hari ibyo naba narakoze kugira ngo mbitange mbone akazi wanyemerera nkakoresha bya bintu twakoreshaga bya biganiro twakoraga ku ishuri nkaba nabitanga nka portfolio yanjye nyine ukabona bya bintu wowe wumvaga yuko uri gufasha bisanzwe kugira ngo wenda ukore umuntu ureme umuntu ukabona noneho bitangiye kumubyarira umusaruro atangiye kubona akazi abantu batangiye kumuhamagara ibyo bintu nabwo nigeze mbye expectinga ariko uyu munsi wa none iyo umuye n'umuntu akambwira ati ndashima yuko wanyigishije iyo utambwira biriya bintu iyo utankorera biriya bintu uyu munsi wa none ahantu ndi ntabwo nakagombye kubamara yego ese Claude nk'umunyamakuru uhuza gute umwuga w'umunyamakuru n'ubukristo cyane kuba mufite ama content menshi akundwa n'abatari bake kandi ama content ugasanga ibyinshi entertainment isanzwe ntago ubukristo bujya bukubera limit yo gutuma utakora akazi kawe neza ubundi mu mibereho y'umuntu cyangwa se uburyo umuntu yakagombye kuba abamo yakagombye kumenya businesses ubwo nimvuga businesses agomba kuba afite plan kumenya ngo umunsi wanjye ugizwe n'ibice bingahe kuvuga iyo mbyutse mu gitondo ndabyuka namara gusenga nka planning akazi kanjye ku uwo munsi nka planning abo ndi buze kuza guhamagara ko ntabwo njya mfa guhamagara umuntu mbonye ari we wese nka na planning n'igihe ndi buze kuza gukorera ibiganiro bivuze ko ibiganiro mbikora mu masaha yanjye nigengaho ni kuvuga amasaha ya ba boss na ya ba boss ayanjye nyuma y'akazi nyuma saa 11 kugenda ukageza saa sita z'ijoro ni amasaha mba nigengaho ngakora activities zanjye zarangira nkaryama ubundi ejo mu gitondo nkabyuka nkajya mu kazi nk'ibisanzwe rero ku byerekeranye n'ubukristo bimwe mu byo nkora binyuze muri content nkora n'ubundi bifitanye isano n'ubukristo ko urabizi nkora ikiganiro cyitwa my choice kivuga amahitamo yanjye kandi ubuzima tubamo bwa buri munsi bugizwe n'amahitamo buriya iyo ubyutse mu gitondo kugira ngo ujye muri douche uhitamo ese ndoga amazi ashyushye ndoga amazi akonje ibyo ugiye kwambara ndambara umwenda ufite rino bara cyangwa ndambara wenda uyu mwenda bivuze ko buri kintu cyose dukora kuva tubyutse kugera tugiye kuryama kigizwe n'amahitamo ubukristo rero nabwo ni amahitamo na tegeko rihari yuko umuntu agomba kuba umukristo ariko byanze bikunze umuntu agomba kuba afite address agomba kuba afite ahantu abarizwa aho hantu rero abarizwa iyo agiyeyo azi impamvu agiyeyo urugendo rwe ruroroha kuko azi impamvu ikibazo ni ukujya noneho ahantu utazi ngo ngiye gukora iki urugero nk'ubu ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi ntabwo nshobora kubwira umuntu ngo naze abe umudivantiste sinanabimushishikariza ngo nabe umudivantiste cyakoze icyo nakora ni kimwe ni ukumwereka icyo Yesu yadukoreye icyo yakoze ku musaraba kuba dukora ibyaha ntituhita dupfa nkamubwira ni rero genda ukore research Uwiteka ahantu azakwemeza kubarizwa aba ariho uzabarizwa iyo abaye umudivantiste biranshimisha ariko niyo abaye wenda umukatolika akaba umuyisilamu icya mbere ni uko icyo bibiliya ivuga idini y'ukuri ni iki n'umutima w'umuntu kuvuga hari ibikorwa byakagombye kugaragara mu idini y'ukuri icyo gihe rero niba twizera yuko
imibiri yacu ari insengero za mwuka wera. First of all, tugomba kubanza kubaka no gusukura imibiri yacu kugira ngo Uwiteka ajye abona aho ateranira muri twe. Kwitwa umudivantiste, kwitwa umuyisilamu, kwitwa umukatolike ni byiza. Ni byiza kuba iyo myemerere, buri muntu ashobora kugira imyemerere ye. Ariko nanone ntabwo ari byo bigira umuntu umukristo. Kuba naba nitwa umudivantiste ntabwo ari byo bigira umukristo. Ahubwo ibikorwa, imbuto ishobora kwerera abantu, nibyo bishobora kungira umukristo. Kuko ubukristo ntabwo ari title umuntu afata ngo kuko nabatijwe ngo mbaye umukristo. Ahubwo kuba umukristo ni urugendo. Kuko nyuma yo kubatizwa biba bivuze ko hari ibyo uvuyemo ugiye gufata indi nzira. None iyo nzira ugiyemo ugiye kuyitwaramo gute? Uzajya ubana n'abantu gute? Ese iby'Imana igusaba ubikora gute? Urwo rugendo rero nirwo twita ubukristo. Yego. Utubwiye ibintu byinshi, kandi ibintu bisa nkaho bikomeye. Wenda ngiye ho gato ku kibazo nkubajije, ndaza kukigarukaho neza. Ndagira ngo dusubire kuri icyo cy'amahitamo yawe. Yego. Uvuze ko utashishikariza umuntu kuza mu idini wayobotse, bivuze ko amahitamo yawe waba utayizeye neza. Oya. Kuki wumva utamushishikariza kuza ku mahitamo yawe wizeye ko wahisemo neza? Impamvu buriya umuntu wese uzagira uruhare muri decision uzafata, uwo muntu ntabwo azaba ari mwiza. Nakugira inama, kubwira ati ngiye nabaye umudivantiste kubera impamvu izi n'izi, mfite ibihamya ibi n'ibi n'ibi, ariko nindamuka ninjiye muri decision zawe, kubwira ati Josue ugomba kuba umudivantiste. Waba umudivantiste, ukabatizwa ukaba umudivantiste, wageramo ibyo wexpectingaga n'ubibone. Icyo gihe uricuza, abaho kwicuza. Ariko iyo umuntu akuhaye inama, akakwereka umurongo, akakwereka inzira, akubwira ati ABCD ngiye nabaye umudivantiste kubera impamvu izi n'izi, icyo gihe nawe nujya gufata decision yo kuba umudivantiste, ugakora iyo choice, ayo mahitamo yo kuba umudivantiste, nunageramo ugahura n'umuntu akakwitwaraho nabi, nimubane neza kandi ubona ko ari umudivantiste. Ntabwo bizigera bigucinege, ntabwo bizigera bigucarenjinga, kuko ko decision ni wowe wayifashe. Usibye natwe nk'abantu, n'Imana nayo ubwayo na narimwe ijya yivanga mu mahitamo y'umuntu. Cyokoze imugira inama akavuga ati nuhitamo ibyiza uzemerwa, nuhitamo ibibi uzarimbuka. Then ikagushyira inzira ebyiri hagati yawe, wowe ubwawe ugafata decision. Ariko Imana ntabwo ishobora gufata decision ku buzima bwawe utabyemeye. First of all, niwe ugomba kubanza kugira choice. Niyo mpamvu. Ok, ngarutse ku kibazo nari nakubajije ku kijyanye n'ubukristo n'ubunyamakuru. Nta gihe ubukristo bwigeze bubangamira akazi ukora, cyangwa se ngo akazi ukora kawe kabangamira ubukristo bwawe? Oya, ntabwo bigeze bikuba. Kubera ko buri kintu cyose ngikora mu mwanya wacyo. Nta bagenzi bawe wabonye bishoboka byarabayeho? Of course barahari. Barahari kubera ko urumva cya kintu nakubwiraga cya decision na ya choice. Ari nk'umuntu ushobora kuvuga ati ngiye nubwo ndi umudivantiste ngize amahirwe mbonye akazi ku bunyamakuru. Ubwo rero kumbwira ngo ndeke akazi ngo njye gusenga ku isabato kandi nzi ukuntu akazi nakabonye bingoye, ibyo bintu ntabwo mbikozwa. Urumva harimo abagiye bagira choice ngizo, bakisanga bari gukora ibintu ku isabato ibibazanira inyungu kugira ngo batabura akazi. Of course barahari. Claude, ni uruhe ruhare ubona umunyamakuru yakagize mu ivugabutumwa? Uruhare umunyamakuru yakagize mu ivugabutumwa ni runini. Icya mbere, abari umu influence. Niba njyewe nshobora gufata ikintu nkagipostinga kuri status yanjye WhatsApp kikarebwa n'abantu 300, bivuze ko nkurikirwa ubwo n'abantu abakurikiye icyo kintu n'abantu 300, bivuze yuko nindamuka mfashe isomo nka reposting, bivuze yuko uwo murongo na postinze
hari abantu bari buze kuza kubona benshi batari n'abadivantiste bivuze yuko rero hari ivuga butumwa ngoze ikibazo ahubwo gikunda kukuzamo ni ukuvanga umwuga umuntu akora n'ubukristo nabasha kubitandukanya rero ntekereza ko uruhare rw'umunyamakuru mwivuga butumwa yakagombye kumenya ngo ni biki nkwiriye gupostinga kandi byafasha abantu ni biki nakwiriye gupostinga bitafasha abantu akabaho gukora choice yo kumenya ngo nkwiriye gupostinga iki niki nakwiriye gupostinga yego Lord nk'umunyamakuru wabigize umwuga ni ikihe kintu ubona Imana yagukoreye mu gukora w'umunyamakuru wa utatinye kubwira abantu ikintu Imana yankoreye gikomeye nugutuma nigirira icyizere buriya sometime ikintu cya mbere gituma umuntu failing nukuba yumva ko ikintu agiye gukora kidashoboka so rero biranashoboka ko ari n'umuntu ushobora gukurikirana kino kiganiro nawe hari ibintu yumva yakora ariko akaba yibaza ngo nabikora gute ikintu cya mbere rero kukuba ubwabyo mu buzima mbayemo narabashije kwitinyuka mwumva yuko nkwiriye gukora ibintu abantu babibona neza babibona nabi hari n'abaza kuvuga ati rega ibyo bintu ntabwo ari impano yawe atuzareba abandi banyamakuru bavuga abashyiramo amagambo ameze ukuntu wowe utabishyiramo rero abantu ntabwo bazabikurikira ariko icyo gihe uba ugomba kumenya ngo umurongo wawe ni uwuhe ugomba gukora ibiki mu by'Imana riba yarakoreye umuntu iyo ukoze ikiganiro ukabona kirebwe n'abantu 200-300 kuzamura biba bivuze yuko hari ikintu bakubonyemo icyo rero ni ikintu gikomeye kuba abantu 200 bashobora kwicara bakareba ikintu wakoze bakanagwa na feedback kubwira ati turagushimira yuko uri gukora bino bintu haba haje mu kuboko kw'Imana amen Claude tuvuye kuri kote y'umunyamakuru wanatubwiye ko uri n'umurezi cyane kandi ubimazemo imyaka myinshi pe imyaka 7 ufitemo experience kandi yego areka tuganire kuri uwo mwuga ho gatoya naho akenshi tugiye kurebera hamwe uburyo Imana yagibana nawe ese nk'umurezi Claude ubona ari ni irihe banga ukoresha si ibyo ngo wenda abanyeshuri bawe babe batsinda urabigishije isomo ritangiye bararangije baratsinze ubona ari nk'irihe banga ukoresha ryo gutuma utsindisha abantu Okay ubona ari wowe nabanga rihari ridasanzwe cyakintu nakubwiye icyizere kuba ubwabyo njye ngo ndakubwira abanyeshuri na muntu urushunda amahirwe twese bura kwisitunganya amahirwe kuko twese tuba twahawe umwuka wo guhumeka kuko harimo n'ababa basinziriye no kuvuga rero amahirwe duhabwa ahubwo uburyo tuyakoresha nibyo bishobora gutuma bibyara umusaruro cyangwa se akabaho gufailing warubajuti rero ubona ari irihe banga ukoresha ntabwo ari uko ndi umukristo kurusha abandi ahubwo buriya usibye kuzirikana ko Imana yaguhaye amahirwe yo kubaho noneho wowe ukayabyaza umusaruro kuvuga noneho nkwiriye kwitwara gute imbere y'abanyeshuri nkwiriye kuganira gute mu bye cyanjye no gutsinda rero ho hazamo methodology urabizi ko abantu twese tutahawe impano yo kuba wahagarara imbere y'abantu ngo uvuge ukomveka abantu so ndashima Imana rero ko njye yampaye impano nyinshi cyane kuvuga rero mu mpano Imana yampaye harimo umunwa kuvuga nkabwira abantu kandi nkabakomveka yego kuri wowe ushimira Imana ni itarana ikomeye kuko harimo n'umuntu bari umuhanga ariko kumbwa ngo nasobanura ikintu yakoze bikaba ibibazo hari abantu batazi kuko nayo ari impano umunwa uziko nunzwe n'umunwa umunwa yanunzwe n'umunwa kuko amasaha nkora 10 ku munsi
yose imba ndi kuvuga bivuze ko kugira ngo bamembe nuko navuze ndamutse mbyutse nkamara icyumweru najwe mfite bibiri bitatu bakubatubwira ati rero reka dushaka undi mukozi ubasha kuvuga kuko we kuvuga nabwo gize gute nabwo kibishoboye kandi nyamara wenda nari numuhanga bakazana undi muntu wakoze umunwa kondenza akaza nyina akajya mu mwanya wanje akajya no kuba mu yandi magambo kugira ngo mbone umushahara nuko mba navuze yego nyuma mpamvu ngomba kubiha agaciro abyuba ari uvuga akavuga ibintu ubwo bidakeneye muri ako kanya urumva abanyeshuri twigisha cyangwa se abantu tubwira ni abantu bakuru nubwo twe tuba tubafata nk'abana ariko ngura ni abantu bakuru babasha kumenya ngo ibintu uri kubabwira nibyo cyangwa se byo rero buriya mu myaka irindwi maze nize yuko kugira ngo umunyeshuri asuzugure umwarimu ntabwo ikibazo kiba ari umunyeshuri ikibazo kiba ari umwarimu niwe uba wisuzuguje imbere y'uwo munyeshuri nuzi ukavuga ibintu biterekeranye umunyeshuri azakunyuza mu ijisho utangira umubwira ibintu abica amazi ariko nuzi ukaba serious igihe cyo kwigisha ni ukwigisha igihe cyo gutera blague ni ugutera blague ugaciringa nabo twebwe muri education nk'abajene ururimi duhuriyeho ni uguciringa ugaciringa n'abana ukamenya urwego rwawe urwego rw'umunyeshuri aho ugomba kugeza n'aho utagomba kurenga icyo gihe bitanga umusaruro yego ukora mu kigo cya Gikristo yego ubona ari uruhe ruhare cyangwa se ubona hari ikintu navuga nk'ivuga butumwa cyangwa se ubukristo kuba ari ikigo cya Gikristo bifasilita kubana murera yego ikintu cya mbere usibye kuba dutanga science ubumenyi busanzwe ariko umwana arimo nabaza batarigeze bajya no mu rusengero na rimwe so rero ibigo nk'ibyo ngibyo kimwe mu bintu bifacilitatinga abanyeshuri harimo kuvuga ivugabutumwa rikavugwa ugasanga umuntu yaje atazi umuryango w'urusengero asenze bwa mbere ageze ku ishuri bikarangira anabatijwe ahisemo n'ubundi iyo nzira ya Gikristo so rero usibye kuba ishuri ritanga science knowledge and skills ariko natanga na nicyo twita spiritual knowledge ubumenyi ku byerekeranye n'iyobokamana kandi iyo umuntu afashe decision bimugirira umumaro si nibyo gusa anagira discipline kuko niba ngiye ngiye muri korali hari ibintu nashobora gukora kabone niyo nabikora nihishe ariko hari ibintu nashobora gukorera mu ruhame kuvuga ati se kuyu munsi nabwirije eje nibambona nagiye gufunga ingoni bizagaragara gute nibasanga ari njye wibye nibasanga ari njye uri gutukana nibasanga ari kugira gute ubwabyo kuba hari imirimo arimo kuba hari ibikorwa ari gukora bifitanye isano n'ubukristo hari ibyo bimurinda gukora kabone naho we ataba ari umukristo ariko ubwabyo biramukavaringa bigatuma hari uburyo agomba kwitwara muri bagenzi be yego yego urakoze cyane Claude mu myaka irindwi utubyiye umaze utanga uburezi umaze mu burezi nihe testimony wavuga ikintu ubona kikugaruka mu mutwe wabonyemo Imana ikintu kingarukamo buri munsi iyo ndi kubitekerezaho ni ukuba umuntu nkanjye wavutse ndi umunyabyaha nkavuka ku babyeyi nabo b'abanyabyaha nshobora guhabwa ubushobozi bwo nanjye kuvuga kurema ariko buriya bajya bavuga ngo ubundi baravuga mu kinyarwanda ngo umubyeyi ni mugenzi w'Imana noneho bakongera bakavuga ngo kwibyara bitera ineza bivuze iki bivuze yuko iyo wafashe umwana uje utazi uje azi gusoma no kwandika ariko akaba ari ibintu atazi ukamufata ukamukora navuga kumurema ukamuremamo ikintu kandi icyo kintu akazaba cyo
ukazajya nko muri supermarket ukisanga umuntu usho kukwakirana umunyeshuri wawe ukazajya ahantu ugasanga umuntu uri kugwa iyo service ni umunyeshuri wawe merutse kuba ndi muri concert ya Clarion turimo turashootinga muri Oasis ngiye kumva numva abanye abakobwa babiri baturutse inyuma ngo teacher urumva nyine abajene bari baraho ngaho barahindukira bareba abantu bari kuze bahamagara teacher basanga nabana babiri b'abakobwa beza nanjye mva kuri kamera nari ndiho ndagenda ndabahobera ngiye kumva numva abandi basore bari bari ruguru baravuze ati izi nizo nyungu zo kuba umwarimu bivuze iki rero bivuze yuko kuba impano yaramaye impano yo kuba nakwigisha abantu bakazavamo abantu bakomeye natekerezaga yuko bavamo abo bantu nico kintu imana mbona yankoreye muri no myaka 7 kuba nshobora kugira contribution uruhare mu buzima bw'undi muntu akazavuga ati bino bino hari umuntu watumye mbigeraho ni Teacher Claude ni mwarimu Claude ibyo rero mbishimira imana navuga nti amen yego bibe bityo ni ukuvuga ngo ababyeyi n'abafatanya bikorwa n'imana abarimu bakaba abafatanya bikorwa n'ababyeyi byose urumva bihuriza hamwe yego mu mugambi n'ubundi w'ikimana dushakaho amen yego Claude reka dusoze tugushimira udusherinze byinshi dufite umwanya muto ariko ndakeka tuzongera tugutumira tukabana nawe ukadusangiza ibyiza byinshi Imana yagukoreye kuko ntabwo twigeze tuganira ukuntu naririmbye hip hop ukuntu nabyinnya dance moderne ugiye kubanza kubitubwira wenda icyo dusangizaho kuko urumva haravamo ubuhamya bukomeye bwafasha abantu kuba umuntu w'umuhirwa arimbaga hip hop cyangwa bakaba atakiririmba yego ugiye kwitubwira nabyo tusoriza niho turi kuri mu conclusion urumva nubundi kugira ngo nkore cya kiganiro kitwa amahitamo yanjye nubundi biturukaho ngaho urumva uko umuntu ava mu cyiciro kimwe ajya mu kindi hari ibyo areka hari n'ibyo afata rero 2010 nibwo natangiye urugendo rwo kubyina dance moderne no kuba naririmba hip hop tukajya imbere tukariyo baba bateguye nk'insanganyamatsiko turi buganireho ehwana nkagenda nkandika imirongo icyo gihe ese nka hari nka ka rap waba wibuka icyo gihe nari hayi izina ryitwa Riripi njyewe Riripizo umwana wa Manizo tuje imbere yanyu tuje kubabwira uburyo ugasanga nyine ibintu nk'ibyo turabikora muri icyo gihe barabikundaga ko hari yagezweho imbyino wa majeke amadagi cyangwa se umuntu akaba yaririmba ngiye nkabyina so ariko nza kwicara ndavuga ati ikintu ntabwo ari icyanjye nubwo bino bintu ndi kubikora abantu bakabikunda ariko ntabwo byanjye ntabwo ari by'Imana yamamagariye nza kuza kwisanga ahubwo none nangiye kujya muri korali ntangira kuririmba ntangira kwandika indirimbo ku indirimbo ya mbere nayanditse 2014 uwandikaga hip hop atangira kwandika gospel kandi none na ndirimbo niye nimwe nigeze nandika ngo abantu bareke kuyikunda na nimwe urumva bivuze yuko nyuma rero imaze gukura ndi umwarimu nangira urugendo rwo kuririmbira noneho abanyeshuri aho kugira ngo ndirimbe hip hop nkaza kuririmba noneho indirimbo ndabyuka indirimbo ya mbere naririmbiye abanyeshuri yitwa ikiganza ubwo ikiganza ngo hari ikiganza nge nafite icyo kiganza kirutse ibindi cyakoze ibitangaza kizura abapfuye icyo kiganza mvuga ni cya Yesu iyo niyo ndirimbo ya mbere naririmbiye abanyeshuri aho kubarapira utangira kubata gospel ntangira kuvuga ukuntu icyo kiganza urumva noneho nangira urugero no kuvuga ngo ko mfite impano yo kwandika indirimbo ese nakwandika indirimbo zimeze gute umuntu wazumva zikaba zagira icyo zimufasha urumva hari igihe umuntu aba azi yuko kuba abayeho ubwo buzima nagaruriro nyine nakina imana yakora ako kamubwira ati witinya ndi imana yawe
message nshobora kuba naha abantu badukurikiye ngiye kubabwira ibintu bitatu. Ikintu cya mbere, niba mushaka kubaho neza mukagira ubuzima bwiza kandi isi ikabubaha, nibyo mukora bikagira agaciro, mugire discipline. Nimvuga discipline, discipline itandukanye na behavior. Discipline itangira umuntu abayeho. Kuvuga mu Kinyarwanda tugenekereje, iyo tuvuze discipline ni umurongo umuntu yiha cyangwa se ashyiraho ukazagenga ubuzima bwe kuva akiri umwana kugeza ashaje. Rero muri iyo discipline, niba harimo kubaha Imana, Imana izatuma ugira imico myiza, bizatuma hari uburyo ubaho nyine bitandukanye n'abandi bantu. Wowe uzajya utambuka bakavuga ngo umusore muriye, umukobwa muriye, namukurayo ngo umuhe akazi kubera discipline, kubera Imana nyine yaguhaye kugira discipline muri wowe, ubumuntu, humanity. Icya kabiri, buri munsi budusaba gukora, bivuze yuko umuntu akwiriye kubaho yiga ibintu bishyashya, skills nshyashya, kumenya ngo kino kintu ko kigezweho, ariko se mu gihe kizaza n'ikiba cyaravuyeho nzabaho gute. Dukwiriye rero kubaho ubuzima bwiga umunsi ku munsi. Icya gatatu ndi busorezeho, umuntu akwiriye kubaho afite network n'abantu. Niba ndi umwarimu nkaba umuproducer, nkaba n'umunyamakuru, nziranye n'abantu bangahe bakora ibyo bintu, kuko abo bantu nibo bazatuma mbasha gukomeza kubona ibyo gukora. Umuntu azabahamagara ati Claude ndamusuka umuproducer, reka muhamagare ankorere video, kubera ko nyine nziranye n'abo bantu. So rero ubuzima bwacu bwo bwa buri munsi, niyo mpamvu navuze hari ibyo nigeze kuvuga ngo nta muntu urushunda amahirwe, ahubwo twese twahawe amahirwe, tuba twahawe amahirwe y'umwuka, ahubwo ikibazo tutamenye ese network y'abantu tuziranye nabo ingana gute mu byo dukora. So rero mugire discipline, mushake skills kandi mwubake network y'ubuzima bwanyu. Ikirutaho network ibe ari network iguhuza n'Imana, isagira ubuzima bwiza. Reka twibutse abantu badukurikiye ko ikiganiro ari cyo Imana yadukoreye. Yego. Mujya kuri channel ya Plestop. Message. Plestop. Message. Message. Yeah. Yeah. Tugiye gusoza hano dusenga. Yego. Reka dusoze dusenga. Nanone Data mwiza, turagushimiye yuko wabanye natwe, turagushimiye yuko waduhaye ibyo kuvuga, kugira ngo tutaza kuvuga ibintu twihimbaza cyangwa se twishimisha, ariko n'Imana waduhaye ibyo tugomba kuvuga kandi bigomba kubaka abana bawe. Turakwinginze rero komeza ubane natwe, kandi n'abazakurikira ibyo twaganiriye bizagira aho bibavana n'aho bibageza, bizabubake. Komeza rero guhira imirimo dukora, komeza guhira Blessed Hope Message, komeza guhira abagira uruhare kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bitambuke, maze ubwo tuzishimira hamwe twese, ubwo uzaba ugarutse tuzashima izina ryawe. Ngaho ubana na buri umwe wese mu izina rya Yesu. Amen.